usanga barabona kukubaza ngo ubundi ariko ubuye umuntu ubundi winjiza amafaranga ngahe kugira ngo dushake icyubahiro tuguha nibyo bashaka ariko ntabwo bazi ko twamenye ubwenge menye ubwenge ubundi umuntu araza akakubaza ati winjiza ngahe kugira ngo basi amenye icyubahiro ashobore ko yaguha asanze ntacyo ufite shaho asanze nta mafaranga winjiza runaka ashobore kuba yamukanga akamutera ubwoba niwo muntu ntabwo aba akikubashye twamenye ubwenge mwa bantu mwe turabazi ntabwo tukeneye iki cyubahiro cyo kugira ngo mubanze mumenye ngo dufite amafaranga ngahe twarabavumbuye mwigumanire byanyu mumenye ubwenge mwa bantu mwe umuntu atazakubaza ngo winjiza ngahe ugira ute ukora iki ibyo byose ni kugira ngo aguhe icyubahiro ngo nawe yashakaga icyubahiro cyo ariko ntabwo yigeze akibona nk'uko yabyifuje. Sigaye inyuma.